Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe arabaza ku muyisilamu ubana n'abatari abayisilamu, ese yemerewe gusangira nabo ibyo barya n'ibyo bateka? Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ubuyisilamu bwagennye uburyo umuntu agomba kubanamo n'abo badahuje ukwemera, ariko nanone ntabwo bwigeze bubibuza, kubera ko ubuyisilamu bugena ko umuyisilamu agomba kuba hose, haba ari abayisilamu n'ahatari abayisilamu, kandi akirinda kubangama cyangwa se ngo arengere umurongo w'idini ye. Ahangaha mu biribwa ubuyisilamu bwagennye umuyisilamu yitondera ni bya biribwa byaziririjwe cyangwa se bya bindi bigendanye n'inyama byabazwe ku murongo utari umurongo w'idini. Naho ibiryo byose bisanzwe bisigaye cyangwa se inyama zahahiwe ahandi cyangwa se n'ibindi byose bitaziririjwe, ibyo ngibyo yemerewe kubirya no kubisangira na bagenzi be no gusabana nabo muri ibyo ngibyo. Hanyuma baba batetse ibizira, urugero nk'ingurube, baba batetse ibizira urugero nk'ingurube cyangwa se wenda barya imbwa n'ibindi bitandukanye. Ahangaha nibwo amenya ko iryo funguro atemewe kurikoraho kubera ko iryo ngiryo ryaziririjwe mu idini ye. Hanyuma iyo ari ingurube, kugira ngo yongere no kurya nanone muri bya bikoresho bakoresha kubiriraho, byaba ari amasahani cyangwa se amasafuriya atekerwamo, nuko agomba kubanza akozwa neza agacya, yamara gucya akabona kuyatekeramo ibindi cyangwa se akabona kwemererwa kuriramo ibindi biribwa bitari ibyo ngibyo. Ariko urugero umuntu aramutse yaririye ingurube ku isahani, yarangiza akayunyuguza gusa ikigaragaza uruvutavuta rw'ingurube, ahangaha ntabwo biba byemewe ku muyisilamu ko hari ikindi kiribwa aririraho atabanje kuyoza ngo icye inoge neza, nimara kunoga ayirireho. Ahangaha n'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallama yabajijwe n'umusahaba, umwe mu basahaba, amubwira ati: ya Rasulullah, inna bi ardi ahli alkitab, ati twe tubana n'abakristu, abayahudi n'abanasara aho dutuye. Arabaza ati ese tujye turira mu bikoresho, ku bikoresho byabo? Intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallama yarababwira iti niba nta bindi mufite mujye mubyoza bike, nibimara gucya mubirireho. Mujye mubyoza bike, nibimara gucya mubirireho. Bityo kuri bya bindi bya biribwa bizira, iyo byaririwe ku cyombo cyangwa se byatekeye mu gikoresho, abasabwa kubanza akacyoza kigacya, yarangiza agakomeza akarya bisanzwe. Wallahu a'lam.